Inyuma uzajya wagwiriye neza igituba cyiwe, wumva ko igituba nyine wakigezeho neza. Iyo waturutse hariya inyuma rero, wumva ko ugiye kumurongora umuturutse inyuma, nawe ubwe araryoherwa, akumva ko igituba nawe cyamuryoheye. Hari n'aho noneho agenda kwisunikira, akwisangira, urumva, kuko ubundi iyo uri kumurongora umuturutse inyuma, nta n'umugore n'umwe ahubwo utanakunda iyo posture, kuko ni posture benshi ikunda kubashitura, ikunda kubashitura. Nimba uri kumurongora umuturutse inyuma, umugore wese nawe agomba kumva ko nimba ashatse imibonano mpuzabitsina cyane, ariko ndavuga ati cyane, iyo umuturutse inyuma hahandi nyine yumva ko ubushyuhe bwawe bwinshi, igituba nyine kiba kiri hejuru. Uzarabyitegereze neza vuba, mugabo we rero uri gukora gutyo, hari igihe ujya kubona ukabona nimba wenda, reka tuvuge. Hello guys, nishimiye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu. Ndashimira by'umwihariko mwese mwamaze gukora subscribe. Nawe utarakora subscribe, iki ni cyo gihe kugira ngo ukore subscribe, uzajye ubona ibiganiro nk'uko ubyifuza. By'umwihariko ubu tuvugana rero, ndabakunda cyane abakoze subscribe, abatarayikora namwe rwose umva mwaracitswe rwose. Abari hanze, mu bihugu byo hanze mwese, ni inkuru ikomeye cyane mugenda mutwereka ko mugenda muri kumwe natwe, mubana natwe gatanu ku kandi, ari nayo mpamvu natwe tudahwema kubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Hari benshi baba baratubanjirije, hari abandi mugenda mubona bazana ibiganiro bigiye bitandukanye bishyashya bishyashya, ariko natwe tubabwira uti: "Nimba ushaka kureba ibiganiro bigezweho, hera ruguru ugeze hasi usoma ibiganiro byose ushaka." Ari nayo mpamvu uyu munsi tugiye gukurikiza ikiganiro cyitwa: "Ese ubundi ushobora kuba wenda ufite umugore wawe ariko afite igituba kinini, ukaba udashobora uburyo wamurongoramo, ngo urebe basi uburyo wabigenza ngo umurongore neza, wumve ko igituba nyine kikuryoheye?" Icyo gituba rero ni igituba kiba gitereye mo inyuma nyine, ndacyita umushokanyo, sibyo? Umushokanyo, igituba cy'inyuma cyo niyo cy'umushokanyo. Nimba ugiye kukirongora ugituruka inyuma, nimba ugiturutse inyuma, kandi niyo mpamvu nawe akunda no kuvuga ngo: "Ndashaka doggy style." Ubwo ni nyine ni kakandi k'inyuma, yewe byita ko ni ak'inyuma, ariko mbivuga mu rurimi numva, sibyo? Ubwo niba ubivuze gutyo rero, ubwo niba ukunda système y'akadoggy nyine, ubwo nawe ubwo wumve ko aho ngaho ariho uruja, sibyo? Ujye wumva ko nimba umuturutse inyuma, uzajya wagwiriye neza igituba cyiwe, wumva ko igituba nyine wakigezeho neza. Iyo waturutse hariya inyuma rero, wumva ko ugiye kumurongora umuturutse inyuma, nawe ubwe araryoherwa, akumva ko igituba nawe cyamuryoheye. Hari n'aho noneho agenda kwisunikira, akwisangira, urumva, kuko ubundi iyo uri kumurongora umuturutse inyuma, nta n'umugore n'umwe ahubwo utanakunda iyo posture, kuko ni posture benshi ikunda kubashitura, ikunda kubashitura. Nimba uri kumurongora umuturutse inyuma, umugore wese nawe agomba kumva ko nimba ashatse imibonano mpuzabitsina cyane, ariko ndavuga ati cyane, iyo umuturutse inyuma hahandi nyine yumva ko ubushyuhe bwawe bwinshi, igituba nyine kiba kiri hejuru. Uzarabyitegereze neza vuba, mugabo we rero uri gukora gutyo, hari igihe ujya kubona ukabona nimba wenda, reka tuvuge, umushyikira. Rero abenshi baba bazi ko umugore nyine wenda asa nk'aho ari kwirya cyangwa se wenda ari kwirata mu mibonano mpuzabitsina. Mu mibonano mpuzabitsina nabwira se bamo ariko wanirata nihe bavuga ati mutirata mugire ukurongorwa, ariko gushyiramo n'ubwirasi, ukanyuzamo ukanaseka, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nta mpamvu zo gukora imibonano mpuzabitsina urakaye, ngo uri kurira, ngo ni ibyanya byo, ngo chéri, uzi ko narize ibyanya ibyo se ni warize? Ni ukubera ibyishimo, nta ribi, sibyo? Biba ari ibyishimo. So rero hari abagore benshi iyo bari gukora imibonano mpuzabitsina baba bumva ko bakishimira ko abagabo aribo babahereza keya cyane. Ndavuga nka hahandi nyine umugabo aba ageze kuba yagukorera imibonano mpuzabitsina, aba agiye kugukorera imibonano mpuzabitsina akagukoraho gutya, kuko ubundi ngo urambaza iki, ngo wandetse yazamura nkanga wakushamu, uzi ko ngo ariwe wakoreho ibyo rero ntacyo bivuze, sibyo? Nagikora wenda akagukoraho gutya, akora ku mabere byose, akonka byose, kuba ari ukugutegura. Wa mugore we, nta mpamvu zo kwirirwa wenda uravuga ngo urazana umutima mubi wo kuvuga ngo ntabwo uri bumuhereze neza, ngo nimugera mu buriri ngo umwime. So rero reka twibande kuri ba bagore bimana igituba iyo baryamye. Umugore akaba araryamye, umugabo yiviriye ku kazi ananiwe, umugore ukajya kumva ukumva umugore abwiye umugabo ngo: "Ako se ubundi wa mugabo wiriwe hehe?" Umugabo ngo ati: "Se aho nari nagiye sinakubwiye madamu ko niriwe mu kazi?" Wenda ni papa nde, Papa Jennifer, reka tubyita gutyo. Yamubwiye ati: "Ase nkawe koko ubwo uvuye he?" Ati: "Njyewe mvuye mu kazi, ntacyo bimbwiye, ndakeka nawe nagusobanuye ko mvuye mu kazi, ndananiwe, reka njye kuryama." Umugabo mu gihe avuye mu kazi yinaniriwe, arambwira ati: "Ndashaka kurongora rimwe nkahita nsinzira." Undi ati: "Nta kibazo." Bajya ku buriri, Jesus, bajya ku buriri ugasanga bibaye byo, sibyo? Nimba ageze ku buriri agatangira kukwima igituba, sibyo? Nimba akwima igituba akihengeka mu gihe mugiye kuryama, cyangwa se wenda agiye kuguha neza, ugasanga ntabwo ari bya bindi byanyu byo atangiye kugukorera, aho batangiye guhisha amaguru yawe. Nimba umwinjijeho imboro umuturutse hano inyuma, utangiye kumurongora hano inyuma, azahisha amaguru, amubwiye atakundi ngo ndeka, ahita aryamisha imwe. Umugore, ubwo umugabo ayifitiye umushyukwe, avuye mu kazi arumva ko afite umushyukwe mwinshi, nawe ukazamubwira uti: "Yego yega chéri, mbabarira nkore rimwe, umpereze turi rimwe, nindangiza mpite ndyama." Umugore azajya avuga ati: "Wa kigabo we, igihe uba wahereye urongora ntabwo uba wananiwe?" Umugore, wa mugore we, nimba wimana igituba koko uryamishije inda, mu kanya uraryama uraryamira urubavu rumwe, mu kanya ugarame uhindukire, nawe uzaba uri kwicwa n'iki? N'umushyukwe, igituba kiri kukurya, kandi imboro y'umugabo wawe irahari. Umugabo yakagombye kuba yafata imboro akakurongora igituba cya. Reka nanababwize ukuri, igituba gishyuha cyane gutyo, agatuba gashyuha cyane, benshi nyine bakunda kukavuga gutyo, ni agatoma. Kandi abantu bagira agatoma hari n'igihe agira amahane gutyo, kuko haba harimo n'udushinzi. Umva, udushinzi tuba tugira amahane cyane. Ugasanga umugore, nimba uzi ko ufite agatoma k'abantu bagira amahane nyine, bakunda kuvuga ngo ni inkotsa, buriya avugira hejuru, si baba bavuga ngo ni inkotsa. Umugore ufite igituba cy'agatoma, umva, abagabo mujye bagendera kure. Uzi baba bafite amahane. Nimba azi ko igituba kiba, nimba ukizi, nimba uzi igituba cyawe uko giteye, ukajya mu buriri, yego ushaka igihe ushakiye imibonano mpuzabitsina, nicyo bayiguhera, nicyo gihe bayiguhera ku gitsina cy'agatoma. Umva, bagira amategeko. Nimba ushaka ko bakurongora, ntabwo kanya nyine gishaka. Niba guhamagara ati: "Chéri, uri ndaje umpe," kandi ndahita ngenda. Nimba atakubonye, ubwo nyine biba birangiye. Ntabwo bivuze ngo araza kwirirwa disikita avuge ngo ntabwo bamurongoye. Bagore namwe bagabo, ntabwo tuba tubabwira ibintu bitari byo, kuko tuba dukomoza ku bintu biba bigenda biba hanze hirya no hino. Nyamuneka, turabakunda, inama ni iza buri muntu wese, nawe zakugira akamaro. Mbashishikariza gukora subscribe. Nawe turakora subscribe, iki ni cyo gihe kugira ngo ukore subscribe, uzajye ubona ibiganiro uko ubyifuza. Ikirenze kuri icyo, nta mwana wemerewe kureba izi nyigisho zacu. Abantu bakuru, murabona ko ibiruhuko by'abana byegereje, kandi iminsi mikuru abazayitangira mwese muzayitangire neza, munayirangize neza. Ndabakunda cyane.